Dasuje mwisimwe isokurikira gahunda za BTN TV muri amasaha saa sita nyuma yandi bagezaho amakuru ku buryo burambuye n'amakuru hagiyegaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira abavuga butumwa batandatu bagize inama y'abashinzwe Zion Temple bandikiye ibaruwa Apotre Paul Gitwaza bamusaba kuva ku buyobozi bw'iritoriro bamushinja ko ngo hari yobora nka karima ke hirengagije aho batangiranye naho mu karere ka Huye umunyeshuri wa kaminuza y'u Rwanda bikekwa ko ngo yiyahuye kubera ko umukobwa yamwanze hanze y'u Rwanda wa guverinoma Icyo gihe ngo Perezida Paul Kagame yaganirije abanyeshuri biga muri Harvard Business School nyuma y'imyaka 15 bahuye Petkov ngo yabwiye umukuru w'igihugu ko yigiye byinshi mu byo yabigishije ubwo yabasuraga muri Harvard cyane cyane ku kurwanya ruswa cyane ko ngo yabikoze Irere murenge wa Ngarama basaba ubuvugizi dore ko ngo hashize imyaka igera kuri ibiri nta n'amafaranga igiceri ngo barabona ku kuba barubatse iyo nyubako kugeza kuri ubu bagasaba ubuyobozi kubafasha kubona amafaranga yabo bakoreye dukurikire inkuru ku buryo burambuye Bamwe mu bakora umurimo w'ubwubatsi bazwi nk'abafundi ndetse n'ababahereza bazwi nk'abayede bakorera mu murenge wa Ngarama barasaba ubuvugizi nyuma yuko bahawe imirimo ku nyubako yubakwaga mu kigo cy'amashuri cya VTC Ngarama nyuma yo guhabwa imirimo iyi nyubako ikaba imaze imyaka isaga ibiri nyamara bo nta n'igiceri cy'icumi barahabwa nyamara ibikorwa bitandukanye biri gukorerwa muri iyi nyubako batakajeho imbaraga zabo etaje hano yakoreshwa na Ngabukamba ariko ari ya karere Hano hakarere kaje kwitanga bavuga ngo mafacu ngo zakwishyura none no twategeje twari yabuze ha imyaka igiye kuba ibiri iyi etaje si yatangiye gukorerwamo abanyeshuri bigiramo babambuye muri nkabangahe babambuye ngahe muri rusange yose aje nka wenda nka miliyoni nk'eshatu cyangwa se ebyiri buri muntu cyangwa mwese hamwe twese hamwe buri mwari nkabangahe abayedi twa 24 ikibazo twagize nagamba munwa kintu kirwa magana naje kumugabo wabakishaga igitaje nza kubikoresha by'ubundi yari rwimeza mirimo ariko nkaba magazine y'ibikoresho bye nkaba n'umuzamu wabyo narahembwaga dukoranye nawe nahenyeye 2007 turakoranye nawe kugeza 2016 ubundi yitwa Rwabukamba apfuye hariho umukobwa witwa Carolina aramusimbura ubwo baramwe batere byo byose ubwo apfuye we ntabwo twakwirukana ukorana na data twarakunye kuva kera cyane ni yego bati noneho dore uwo tuguhaye uyu nguyu Carolina agukoresha twarakoranye kuva 2016 ubwo ngubwo tumaze kujya ngo mbese amaze gupfa asubukuye 2019 mbese 2018 niho akarere kaje
kateja byose ibyo kuri gukamba birahagaze twebwe akazi karabunaniye uyu mukobwa none se ko kamunaniye ngiye nkaba narakoraga nkaba ntahembwa muragira ngo ngende nte kandi bacirwa amagara ndagenda nte cyugira ugaravura avuza ati ibyo byose twebwe dufite kugusabira kanya ukaba wabukora hanga ku kigo cy'amashuko tugishyize mu mako y'ikigo cy'amashuri none ugahembwa amacya yaho ari kurinde kuzakwishyuriza none se ubu nzayabona ko nanjye nyimirewe nakure ngo ntahe nanjye mituweli n'abana wanjye biga nzabigenza nte batuwe tuzakure ko bizagenda kose ariko nibidashobora kukwishyuriza kwawe tuzagushira ibikoresho bya byo ibingibi tukwishyurize mu buryo mwatamwe gwe abakorwa nyakabyiza abantu ibyo byose ubwo mugize gutyo se nivumbura ruko ari amategeko nemeye kugira ngo mbarindire ariko rero ndo kubwiza ukuri umukobwa arambwa ati uzaje kuri gushaka ari we Caroline abantu rero kugeza ngo ubugewe ntabwo najya kureka kandi nkora hariya ni ibintu bya mbangana meze mutekano wanyu fite ako ngindira mvuga nti ibyo byose ni muri nyamakuru nzabimubwira none mu karingana mfite nti mwamfusha mu ndengano nange nta irwamagana kuba cyari irwamagana atari nahanga nta samungira nabana bariga barabirukana nanjye ubwanjye ndiho nabi aha niho bahera basaba ubuvugizi dore ko bavuga ko nabo ibyo bakorewe ari hohoterwa ngavanga ari ku karere niba yasohore ngo baduye basanye batwimba hari batwishye batwishyure icyifuzo ni uko twarenganurwa kuko tumwe twarengana kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu atubwira ko iki kibazo atarakizi ariko ko bagiye kugishakira umurongo ndetse bakareba neza niba koko aba baturage aya mafaranga yakoreye ntibayahabwe bakaba bahita bayahabwa kareba niba n'abaturage nabo bayenda baba baramenyesheje akarere tushobora no kubaza yenda na Giti Foro hari imbere tukamenya amakuru hanyuma tukabikurikirana kuko ntabwo twakwemera ko abaturage bacu barengana niba kuko bigaragara ko bakoze haba kureba niba uwo rwiyemezamirimo wagiye niba amafaranga yose yari yarangije kuyishyura ariko kubera ko iyo dosiye ntayizi byasaba ko umuntu abanza agakwishyura tukamenya uko bihagaze si muri uyu murenge wa Ngarama gusa humvikanye ibibazo by'abaturage bakora ariko guhabwa amafaranga yabo bakoreye bikaba ikibazo dore ko n'abayahabwa bayahabwa ari uko babanje kuzenguruka mu bitangazamakuru ukibaza niba koko umuturage azajya akorera amafaranga ye no kuyahabwa bikamusaba kubanza kuzenguruka ibitangazamakuru bigiye bitandukanye Umuyange Jean Baptiste BTN TV aha ndi mu murenge wa Ngarama mu karere ka Gatsibo ni mu burasirazuba bw'u Rwanda tukiri mu ntara y'Iburasirazuba reka twerekeze mu karere ka Ngoma aho bamwe mu bahinzi mu murenge wa Sake ni mu karere ka Ngoma bibumbiye muri koperative Kopanasa ihinga inanasi batangaje ko ngo batazi irengero ry'imodoka bari barahawe n'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2009 nibwo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasuye akarere ka Ngoma maze hasura niyo koperative ihinga inanasi icyo gihe ngo abahinzi bagejeje icyifuzo cy'uko baburaho uko bageze umusaruro ku isoko bamusaba imodoka bidatinze mu mwaka wa 2010 imodoka barayihawe ndetse ngo itangira gukoreshwa ku buryo umusaruro ugezwa ku isoko wahise wiyongera gusa imodoka yaje kugira ikibazo ijyanwa mu igaraje aho yaje kuhamara imyaka itanu itarakoreshwa umwe mu bahinzi bavuze ko ubuyobozi bwa koperative bwagize imicungire mibi bityo babura ubwishyu bwo gukoresha iyo modoka biyambaza umushoramari ndetse ngo bagirana amasezerano y'uko yabafasha kuyikoresha bakazishyurwa nyuma ariko kuri ubu ngo batazi irengero ry'iyo modoka bagakeka ko ngo yaba yarayegukanye umuyobozi ushinzwe ishami ry'ubucuruzi guhanga imirimo n'amakoperative mu karere ka Ngoma Ngoga Gilbert akaba yavuze ko ngo haba abahinzi basobanuriwe aho imodoka iri kandi ko hari icyizere ko bazayibona yagize ati imodoka yawe yarapfuye ariko imara imyaka irenga itanu mu igaraje nyuma babonye umuntu ushobora kuyikoresha kuko nta mafaranga bari bafite umuntu yarayitwaye i Kigali agiye kuyikoresha ubu ngubu yarakize yakomeje avuga ko umuntu wayikoresheje ngo yayitanzeho miliyoni zirindwi bagirana amasezerano ko umuntu wayikoresheje yiyishyura amafaranga nashira mu babone ngo kugirana andi masezerano kugira ngo imodoka wongere bayisubirane abo bahinzi uyu muyobozi yavuze ko iyi koperative yagize igihombo bityo ko batabona ubwishyu uretse gukodesha iyo modoka aba bahinzi barasaba ko ngo habagize uruhare mu icungwa nabi ry'umutungo wa koperative bakurikiranwa kandi imodoka bahawe n'umukuru w'igihugu bakayisubizwa
aho ni mu ntara y'Iburasirazuba reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye aho bivuga ko abavuga butumwa batandatu bagize inama y'abashinzwe Zion Temple bandikiye ibaruwa Apotre Paul Gitwaza bamusaba kuva ku buyobozi bw'iritorero bamushinja ko ngo ariyobora nk'akarima ke yirengagije abo batangiranye ibaruwa ngo yo ku itariki ya 14 Gashyantare uyu mwaka ikinyamakuru igihe ngo gifitiye kopi igaragaraho imikoro itandatu y'aba bishopu bayanditse barimo Claude Jessa Dieudonné Vuningoma Pierre Kaberuka Richard Muya Charles Mudakikwa ndetse na Paul Daniel Kakimunu bose ngo bahagaritswe na Gitwaza mwaka 2016 ku mpamvu zitandukanye abashinja kugumuka anasaba abakristu be ko ngo abashaka kubakurikira bafata inzira bakagenda icyo gihe yagize ati rero bakristu ba Zion Temple abarimo bajya gusengera kuri Aman Guest House n'ahandi hose tabasaba ngo bifuza gukorana nabo mwese mugende kandi turabaha urwandiko ibaruwa aba bishop banditse ngo bakanamenyesha umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na ministri w'intebe bavuze ko impamvu bifuza ko Gitwaza yegura ari uko ngo yagiye aho nyura amategeko ya Zion Temple akanarangwa n'ibikorwa bigayitse byo kunyereza umutungo bati mwaranzwe n'ibikorwa bigayitse byo kunyereza imitungo inyuranye no kurigisa indi imwe mukayikoresha mu nyungu zanyu bwite ndetse indi mukayimurira mu mahanga bidakurikije amategeko shingiro y'umuryango nta rwego na rumwe mugishije inama cyane cyane twebwe twawushinganye namwe ikomeza kandi ivuga ko Gitwaza ngo yaranzwe no kugira Zion Temple ngo nk'akarima ke akajya arangwa n'imyitwarire idakwiriye ngo adakwiriye kugira bavuga ko ngo Gitwaza amaze igihe kinini yarataye itorero agahitamo kuriyoboza umuntu batazi ku buryo ngo byateye akajagari mu miyoborere n'imicungire y'umutungo babwiye Gitwaza ko ngo akuwe ku buyobozi bw'iritorero ko mpamvu zirimo ubwibone ngo no kubiba amacakubiri muri Zion Temple umwe mu bazi neza umuzi w'iki kibazo cya Gitwaza na bari ngo naba bari bamwungirije ngo batangiranye itorero yavuze ko ibikubiye mu ibaruwa y'aba bishop ari ibitekerezo byatangiye mu mwaka wa 2014 icyo gihe ngo babivuganaga kinyabupfura n'uburyarya noneho mu mwaka 2015 bakajya babivuga Gitwaza adahari yajya ngo afata imyanzuro bakayitambika urugero ngo ni Salon de Coiffure yari igiye gushingwa byemejwe na Gitwaza ariko mu gihe adahari agarutse asanga uba bishop bayifunze nibwo ngo yahise afata umwanzuro wo kubahagarika abo bavuga butumwa bose abo ngo abantu ngo bari bazi ko aribo bagize Zion Temple kuko ngo bari bakunzwe n'abakristo cyane ko Gitwaza aribo yari yarahaye ubuyobozi mu gihe yabaga adahari bamaze kwirukanwa bashinze itorero ryabo ndetse abakristo bamwe barabakurikira umuvugizi wa Zion Temple Tuyizere Jean Baptiste akaba yabwiye iki kinyamakuru gihe.com dukesha inkuru ko iyi baruwa ngo yeguza Gitwaza yayibonye ariko ko bari kubikurikirana kugira ngo bamenye ukuri kwabyo Tuyizere yasobanuye ko batandatu ngo bayanditse batangiye ari abanyamuryango shingiro batangiranye na Zion Temple kandi ngo bari no mu banyamuryango bahagarariye abandi ariko ko atari bo ngo bayitangije agaragaje ko kugeza ubu bamwe muri bo batari mu Rwanda kuko ngo babiri bari mu Bubiligi undi umwe aba muri Canada ari nayo mpamvu ngo bigoye guhita bemeza ko ngo aribo banditse iyi baruwa reka twitse mu kanya n'andi makuru twabateguriye Good Reflexology Massage Center Limited. Buryo ubuzima kugeraho buzahara akenshi bitewe no kubura amakuru ngo umenye kuzagana amagara yaguteye hejuru. Abahanga bifashisha reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura ugacukubiri n'indwara za hato na hato. Begere bagukorere massage yirukana umuze n'amavunane. Good Reflexology Massage Center ni inzobere bakabinzahura bugingo muri hydrotherapy na aromatherapy ubuhanga busohora imyanda mu mubiri ugasigara uhinje iki hari kandi bwa buryo bwa mad pack bwunga bwangu imvune igakira ubyumva kandi bakagukurikirana haba mu burwayi ndetse na nyuma yabwo ni Remera manuka mu gahanda kari imbere ya Kigali Arena muri metero 50 gusa urabona icyapa kiharanga Alarms Show ngaho aba
basirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze karite ya yindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye tambuko wakure table manje hutubati ameza byose biteye amabengeza ese nawe ngo inudusuri cyonzi cy'amasara gutegeka kugira icyo utahanze ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura nituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho Arams Shop ni ku Muhima Yamaha wirikiza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire Kangaroo Tours Rwanda Limited igisubizo kukumenyekanisha ibikorwa byawe by'ubukerarugendo ndetse no kumenyekanisha ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda binyuze mu kiganiro Tembera u Rwanda na BTN ubu noneho wamenya byinshi ku bukerarugendo bw'u Rwanda bigo by'amashuri babyeyi namwe bigo byigenga tubafasha gutegura ingendo shuri yaba mu Rwanda no hanze yayo gusura pariki z'u Rwanda n'ibindi bice ndangamateka wizi yazavunyisha kuri 0788 93 93 20 utwandikire kuri Kangaroo Tours Rwanda 0786 3 93 20 utwandikire kuri Kangaroo Tours Rwanda @gmail.com yacu reka tuyakomereze mu ntara y'amajyaruguru aho hari umuryango ugizwe n'abana bane b'imfubyi zirera batuye mu kagari ka Busoro ni mu murenge wa Karago mu karere ka Nyabihu bavuga ko batiranywe nyuma yo gusigara ngo batagira epfo na ruguru aho abana bashimangira ko ngo nta n'ubwisungane mu kwivuza bafite bitewe n'uko ngo badafite ura abana bakareba imibereho yabo ndetse ngo nicyo babafasha no muryango ugizwe n'abana bano b'imfubyi zirera nyuma y'aho ababyeyi babo bombi bitabye imana maze bakabasiga mu buzima bubagoye cyane nyirarukundo Providence niwe mukuru muri bo wasigaye rera bari umunabe uyu niwe ngo yaje guhura n'ikibazo maze aterwa n'umusore bakundanaga wamwizezaga ko bazabana ariko ngo birangira mwihakanye kuko ngo kugeza amaginga ya atazi n'ahaherereye ubwo twasuraga uyu muryango twasanze uyu nyirarukundo Providence witwa ko ariwe mukuru wageragezaga kwita kuri bari umunabe afite umwana w'uruhinja yabyaranye n'uwo musore wamubeshyaga ko bazabana nyuma akaza kumuturuka urwo ruhinja narwo bikaba bigaragara ko ubuzima bwarwo butameze neza kuko ngo rwavukanye ibibazo by'uburwayi na n'ubu butarakira tuganira n'uyu nyirarukundo Providence yatubwiye ubuzima bw'inzira y'umusaraba we n'abari umunabe babayemo nyuma y'urupfu rw'ababyeyi babo dore ko ngo kugeza ubu nta n'ubwisungane mu kwivuza bagira kubera ko ntacyo ababyeyi babo baba basigiye ndetse ngo basabye n'ubuyobozi kubafasha no kubahindurira icyiciro cy'ubudehe ariko baranga aho bapfiriye rero kubera nyina hamanjije hapfa papa kandi njye wamurwazaga na mama ariko nyine nabafite intege nke ubwo nanje papa amajije gupfa na mama agira intege nke na warapfa dukomeza kubaho mu buzima bubi dukorera barumuna banje kandi ntabashoboye nsaba icyiciro cya mbere ubwo mama yari amajije gupfira barambwira ngo ntago yabasha gushoboka ubwo kugeza ubu nta mitiweri mu gihe ubu ntayo mu kino gihembwe ntayo nta handi hantu badusigiye n'aha turi dutuye muri iyi nzu honyine twicaye ariko njyewe biri kunyobera kuko igihe natabarije mbasaba icyiciro cya mbere ntiwenda ndebe ko bari umuntu abanje babona mituweri cyangwa se n'aka ngaka gakomeze kige cyangwa se bana rebe nuko batwubakira dukireke gukomeza kunyagirwa kuko abaturage bose bo uko batureba niyo wakwakura n'uwo hirya ukamubaza yibaza impamvu batadushyira mu cyiciro cya mbere barebye aho ababyeyi badusize kandi nabo baragiye nta bushobozi dufite kureba ubwezi iyi saha njye nawe sinzi keretse ubuvugizi bwahaba cyangwa se n'abagwaneza wenda bakagira uko bangira aho njye uburiya se umubyeyi Josiane ni murumuna wa nyirarukundo Providence bafatanya kwita ku rugo nawe yunga muryango mukuru we aho bavuga ko basa n'abatereranywe n'ubuyobozi kuko ngo butumva ibibazo byabo ntabwo tugira kirengera kubera yuko nta muntu twabaza ubwiye usanga buri wese ari kuvuga rero ugasanga ari kukubwira nabi ukareba ukabihorera ukareba ukicecekera kandi na muri negative ntacyo wajya kumubwira ngo akumva
abaturanye n'ababana nabo baravuga ko ubuzima babayemo buteye agahinda nyuma y'urupfu rw'ababyeyi babo babasize ari impfubyi zitagira epfo na ruguru, nabo bakaba babasabira kubafashwa kuva mu buzima bubi babayemo. Dukurikije ku bufasha Leta irabutanga, abantu bakabubakira, Leta wenda ifite n'ibindi yabikora ntazi, ariko nk'uko Leta isanzwe ibikorera abandi, natwe twumva ko aba bana barwanaho kandi bakarengerwa. Twumva yuko n'icyiciro babashizemo batari bakwiriye kukibamo, babashyira mu cyiciro cyaborohereza ibibazo bafite. Imibereho yabo iragoye kuko icya mbere ni impfubyi, kandi n'inzu babamo iratura. Iyo imvura iguye bashyiraho akantu ko kureza ibase kandi bagashyiraho ishashi. Gutegwa mbona cyane nk'ubu nta bufasha bafite bwo kubaka iyo nzu, irava ni amategura, n'ubufasha babubakiye byaza ngo ntiyenda n'uburwayi bakayica babunganiraho ibindi bikazakomeza. Ku murongo wa telefone twavuganye na Mukagatare Alphonsine, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Busoro, ngo tumubaze ku bijyanye n'ikibazo cy'imibereho y'aba bana ndetse n'icyo bagiye kubafasha maze adusubiza muri ubu buryo. Ubuzima bwabo nyine buraho ngaho bisanzwe. Kwase ku nyine babagoye, hari ubufasha wena nk'ubuyobozi bwaba bujyagenera cyangwa se indi nkunga yabigenewe abantu batagira imibereho muri rusange? Ubundi bafasha abantu bari mu cyiciro cya mbere, bari mu cyiciro cya mbere nabo ntabwo basoma n'inkunga. Umuganda wo kubafasha wo twawupanga, tubusanze hari ikindi kibazo bafite twabafasha ko wenda nko kuyihoma cyangwa kuyibuka ububakira, tukazabasabira ubundi bufasha. Two kuri ubu ngubu nta bufasha buhari, twavuga ngo hari ubufasha twabafasha. Wenda ubwo umenye ikibazo cyawe si wera n'imibereho yabo, hari icyo mwaba mugiye gukora nk'inzego z'ubuyobozi? Bazaje batubwira ibibazo bafite tubakorera ubuvugizi, cyangwa natwe tuzabasura. Kubera ubuzima bushaririye babayemo, aba bana basigaye ari impfubyi zitagira kirengera, barasaba Leta ndetse n'abagira neza kubagoboka mu buzima bushaririye babayemo, ariko mbere na mbere bakabona ubwisungane mu kwivuza ndetse bagasanirwa n'inzu babamo kugira ngo barebe ko iminsi yakwicuma. Icyo nenda gusaba Leta ni uko yampa ubufasha, wenda ikampera kuri mituweli, kuko n'iyi nzu nubwo tuyirimo guca iyo imvura yaguye turaraga twicaye. Gaston Nirembere, BTN TV. Akuze Gaston Nirembere, reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye, aho umunyeshuri wigaga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye yasanzwe mu mugozi amanitse yapfuye, bikekwa ko ngo yiyahuye kubera ko umukobwa bakundanaga yamwanze. Umurambo we wabonetse ahagana ku isaha ya saa yine z'ijoro ryo ku munsi w'ejo. Uwo musore imyaka 21 bacumbika arasohoka bakeka ko ngo agiye kwihagarika, hashize akanya basanga amanitse muri dushe mu mugozi w'inzitiramibu yapfuye. Yavuze ko bakeka ko ngo kwiyahura yabitewe n'uko hari umukobwa bakundanaga wiga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye wari wamwanze. Yagize ati hari umukobwa yakundaga ariko we ngo atamukunda, amubeshyabeshya yikundira abandi. Ribu yajyanye telefone ye kuko ngo bari bamaze kuvugana n'uwo mukobwa, ndetse ngo na message bandikiranye zikirimo. Ubwo ngo niyo hiza kumenya ibyo bavuganaga muri ako kanya, kuko ngo ubanza kubyakira byamunaniye ahitamo kwiyahura. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Tumba, Migabo Vitali, akayatangaje ko abanyeshuri babanaga nawe mu gipangu aho yacumbikaga bavuze ko ngo hagana saa yine z'ijoro bamusanze muri dusha amanitse mu mugozi yapfuye batabaza ubuyobozi. Yakomeje avuga ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU rwahise rutangiye iperereza ngo hamenyekane amakuru y'urupfu rwe n'icyo yazize. Umurambo we wajyanywe ku bitaro bya Kaminuza bya Butare CHUB gukorerwa isuzuma. Mu yandi makuru, amakuru yacu reka tuyakomereze ku makuru ari kuvugwa ku cyorezo cya COVID-19 mu Rwanda, aho Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yatangaje ko ku munsi w'ejo ku itariki ya 18 Gashyantare mu Rwanda habonetse abanduye COVID-19 bashya agera kuri 11, bakaba barabonetse mu bigo byafashwe
ugera ku 10,367 ku munsi w'ejo nta muntu witabye imana azize icyorezo cya COVID-19 amaze kwita imana mu Rwanda bazize COVID-19 ni 1,454 nk'uko imibare yatangajwe ibigaragaza kugeza kuri ubu ngubu reka turebere hamwe abamaze guhabwa inkingo za COVID-19 ku munsi w'ejo mu Rwanda abantu bagera ku 6,339 bahawe doze ya mbere y'urukingo rwa COVID-19 naho abahawe doze ya kabiri ni 19,883 abahawe doze ishimangira no kuvuga doze ya gatatu ni 22,688 kugeza kuri ubu ngubu muri rusange mu Rwanda abantu bagera kuri 1,876,444 na 174 ni bamaze guhabwa doze imwe byibuze urukingo rwa COVID-19 ni mu gihe hamaze guhabwa doze ebyiri hari 7,681,772 bamaze guhabwa doze ya gatatu yo gushimangira ni 1,128,000 n'abantu bagera kuri 8,836 Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda kandi ikaba yibutsa abanyarwanda bose ko guhabwa doze ya gatatu ariyo gushimangira bisaba kuba umaze amezi atatu uhawe doze ya kabiri ntago bikiri amezi atandatu abantu rero bamaze amezi atatu bahawe doze ya kabiri murakangurwa kujya guhabwa doze ya gatatu ariyo yo gushimangira umuntu akaba yikingije byuzuye abantu 11 babonetse ku munsi w'ejo barimo 5 mu mujyi wa Kigali 4 mu karere ka Burera 3 mu karere ka Karongi Rubavu 2 uture tuhagaragayemo nk'urwaye w'icyorezo cya COVID-19 harimo Gakenke Gicumbi Musanze Rulindo Gisagara Huye Kamonyi Muhanga Nyamagabe Nyanza Nyaruguru Ruhango Bugesera Gatsibo Kayonza Kirehe Ngoma Nyagatare Rwamagana Ngororero Nyabihu Nyamasheke Rusizi ndetse na karere ka Rutsiro reka twitse mu kanya n'andi makuru twabateguriye Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo Muri Tecno Yes Phone Tukai kujeza hiwawe Hamagara 0788 23 13 Utumizi yawe Tuyi kujeza umukanya nhako guhumja Ndavuga Come on 16 Come on 16S Na Come on 16 Premier Ichesha mafoto kubwa megapixel 64 Ifata mafideo mwurja mwujezgo hubga Slow motion Ika jiru wumi kukwa mashiga Ijana na makumnya mwini mwunani yose Nizindi nyishi Tukushira matifirisi na aplikasyo zose Hifashishi kwi mashidi ya mwujerewe Tukana kuha garanti ya mezi 13 Uguze wese Tumuha internet yuunu Nizindi manu zitandu kanye Wana dusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyira hamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center Prime Cement ntacyo inganya ushaka kubaka ibikomeye nk'urutare nta yandi mahitamo ni Prime Cement iyi sima ikorerwa mu Rwanda ntisaba mikora hambaye ngo ubake ibiramba iyi sima kandi iri mu bwoko bunyuranye kandi bwose bwanyuza abubatsi hari nka 22 n'ibice 5 ikora block sima ziramba ikifashishwa mu gukotera no gutera igipande akarusho rero uburagura Prime Cement 22 n'ibice 5 mu gihugu hose ukinjira mu banyamahirwe batombora televiziyo za Rutura smart phone cyangwa moto ya kataraboneka yahinduka tahuka rya masigise ntucikanwe rero kuko yitombura izarangira tariki 6 mata y'umwaka w'2022 twese hamwe twubaka ibikomeye Prime Cement stronger together twese hamwe twubaka ibikomeye Prime Cement stronger together Makuru yacu reka tuyakomereze ku makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda aho ku munsi w'ejo guverinoma ya Mali yasabye u Faransa gukura ingabo zabwo muri icyo gihugu bidatinze
kandi icyo gikorwa ngo kigahagarikirwa n'abayobozi b'igihugu cya Mali nyuma yuko ku munsi wabanje Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yatangaje ko hazaba yamaze gukura ingabo ze muri Mali mu gihe cy'amezi atarenze atandatu uhereye muri uku kwezi kwa Gashyantare. Umuvugizi wa guverinoma ya Mali mu itangazo yasomeye kuri televiziyo y'igihugu yavuze kandi ko abayobozi bafashe iki cyemezo ngo batirengagije ko kinyuranyije n'amasezerano yasinywe hagati y'ibihugu byombi, no kuvuga igihugu cya Mali ndetse n'igihugu cy'u Faransa. Bikandi baye nyuma y'uko u Faransa n'ibindi bihugu bihuriye mu mugambi umwe wo guhashya imitwe y'iterabwoba mu gace ka Sahel. Kuwa kane ku itariki 17 Gashyantare bari batangaje ko bafashe icyemezo cyo gukura ingabo zabo muri Mali, bayinenga ko bitacyoroshye gukorana na guverinoma hinzi bacyuho icyo gihugu cya Mali. Mu yandi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, ku kibuga cy'indege cya Zanzibar hatangijwe uburyo bushya bwo gusuzuma COVID-19, aho abagenzi bose bashyikira kuri iki kibuga cy'indege mpuzamahanga cyitiriwe Abeid Aman Karume ngo basuzumwa iyo virusi hifashishijwe scanner, aho gukoresha uburyo busanzwe bumenyerewe bwa rapid test cyangwa se PCR. Ubwo buryo buteye imbere ngo bwavuye mu bushakashatsi bwatwaye hafi miliyari imwe y'amadolari bwakozwe na guverinoma ya Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Ikirwa cya Zanzibar na Abu Dhabi basanzwe bafitanye umubano ushingiye cyane ku bukerarugendo umaze igihe. Ikirwa cyakira abagenzi benshi baturuka muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Itsinda rya mbere ry'abagenzi basuzumwe hakoreshejwe ubu buryo ryageze ku kibuga cy'indege cya Zanzibar bwa mbere ngo ku itariki ya 16 Gashyantare. Umwe mu bagenzi basuzumwe hakoreshejwe ubu buryo bwo gukoresha scanner yatangaje ko ari bwiza cyane kuruta ubusanzwe. Minisitiri w'ubuzima wa Zanzibar akaba yatangaje ko ngo nta bwandu bushya bwa COVID-19 buragaragara kuva mu ntangiriro za Mutarama uyu mwaka 2022. Abayobozi bakaba bishimira uburyo ngo buzorohereza abakerarugendo basura Zanzibar. Reka twitse mu kanya n'amakuru ari kuvugwa mu mikino. Kije makuru ari kuvugwa mu mikino, reka nakire mugenzi wanjye Uwizeye Imana Silvestre Wasiri. Wasiri wiriwe? Wiriwe iratuko. Wiriwe neza Wasiri? Eh, meze neza nanjye bikemereye. Ko numva uri muravugira ahandi hanura? Eh, meze neza. Okay. Ndabona nakize bya bicurane berukana ndwaye bicurane ariko meze neza. Ndaturika. Umwanya wa Wasiri, byifashe bite mu mikino kuri uyu munsi kuwa gatandatu? Mu mikino hari ibintu byinshi cyane, sinzi aho ndi bubihe, sinzi n'aho ndi buze kubirangiriza, ariko ndabiza ku buzima kugira ngo Abanyarwanda tubahe agezweho mu mikino kandi bigende bayitangire neza cyane. Hanyuma reka mbwire ko riri n'Abanyarwanda bakurikiye aka kanya shampiyona y'igihugu y'umupira w'amaguru iri buze guhagarara, kuko iyi bikendi igiye guhita ikomeza. Kuri uyu wa gatandatu hategerejwe umukino umwe, ariko ibyo byose turimo turavuga biri buze kuba bitegura turudirwa rigomba gutangira ku munsi w'ejo. Uribuka ko
kwenye tuzo makuru tuko updating abatu babwira ngo tariki 20 tariki 20 yageze none utwareze kuri 19 niyo tugeze kuri 19 rero turudirwana nawe yashe reka ariko tubaze dutange update kuri shampiyona y'ubwi mupira amaguru ariko tuze tubatange gonde ya turudirwana ubwo uyu munsi ku isaha y'isaha 9 araza kuba ari umukino umwe uraza kuza ku kipe y'isoko kigali n'ikipe ya Gorilla hanyuma ejo hari imikino igera kuri ine yose igomba kubera icyarimwe ku isaha y'isaha 9 kicika gicumbi za kiri gicumbi kipe ya Espoir hanyuma ikipe ya Mukuru ya kiri kipe ya Musanze ya Marine hanyuma ikipe ya Police ku mukino ukomeye cyane zaba yakiri ikipe ya Kiyovu Sport iki yuko yari yatsinze mu cyumweru hagati ikipe ya Aiso Kigali hanyuma igiye kuva kuri Aiso Kigali ikina n'ikipe ya Police Police nayo yari yatakarije mu karere ka Rusizi Ernest yari arimo arambwira ko Police bayitsinze nta kana bafata igitama ndi bagakubita muri imbere rero akurikishije umunyezamu wayo Bakame biraza kuba yakiri ikipe ya Kiyovu rero kuri Stade Regional Nyamirambo hanyuma irutsiyeho ikipe Rutsiro Mumboreza aba yakiri ikipe ya Gasogeri ku Rutsiro ntabwo ikeneye Rutsiro gukinira karere ka Rubavu ikinira kuri Stade Muganda ntizaba yayakiriye hanyuma umunsi wo kwa mbere n'ibihugu bizakina tepi bibiri bimenyerewe Bugesera izakina Rayon Sport sanje yabiri bizakina kuri kwitwara neza ariko biri kuza hanyuma aperi umukeba wawe yizaba iri i Kigali ikina n'ikipe ya Etincelles hanyuma ubwo ukazaba no kuri uyu mukino bagomba kwita bahura ku itariki 26 wa mukino abantu benshi babifuza kuba ijuru ne urabona ko bose barakiri icyayi kandi byo kwitwaza ngo urakenye imbere yawe wakenye imbere yanjye oya bazakina umunsi barakina bose ku wa mbere wongera uhure ku itariki 26 ariko iyi match nta kuntu wamfasha kuzajya kwireba hanyuma nkagera kuri stade iyo noneho hanyuma reka tujye dusimukira kuri turu di rwanda yari apudeti ku bijyanye n'umupira w'amaguru turu di rwanda yari iraza gutangira ku munsi w'ejo abantu bamaze kumenyera ko apudeti zose za turu di rwanda cyane cyane igiye gutangira ndetse n'irangiye gukurikira live kuri midi ya turu di rwanda yari iraza kuba yashaka hanyuma ku munsi w'ejo turatangira ku cyo bita indi video time trial ni hahandi umukinnyi aba asiganwa n'ibihe za terime zanyu umukinnyi wasiganwa n'ibi ugenda wenyine buri mukinnyi wese bafite igihe agomba guhagurukira bagapima igihe yahagurukiye hanyuma uwakoresheje igihe bikeya kurusha undi niwe uba watsinze hanyuma etape ya kabiri izahita iza ku munsi wo kuwa mbere bazajya i Rwamagana hanyuma etape ya gatatu bazahaguruka i Kigali noneho berekeza mu karere ka Rubavu ni nayo etape nziza biri muri Tour du Rwanda hanyuma etape ya kane aho bazaba bava noneho i Muhanga berekeza i Musanze hanyuma etape ya gatanu bava i Kigali berekeza mu karere ka Gicumbi izo nizo etape zijya mu ntara zizahita zinarangira hanyuma basigare bazenguruka sasa mu mujyi wa Kigali ubwo rero turu di Rwanda yaje kuva ku munsi wo kwa mbere kuzamura kugeza ku munsi wo kuwa gatanu irabihari ariko ni kujya mu ntara ariko i Kigali ni muri wikendi gusa ni ukuvuga ngo kuwa gatanu tuzaba twamenye uwayegukanye se uwayegukanye azamenyekana ku munsi wo ku cyumweru ku cyumweru usabanye umuntu wegukanye turu di Rwanda y'uyu mwaka none se ushize twari turi kuvuga ku kintu kijyanye n'abanyarwanda bazaba ari muri team Rwanda hari abantu tutabazi ni bande team Rwanda rero byatunguranye harimo amazina mashya cyane kuko team Rwanda ubu nonaha irabifite umuhungu witwa Uhiro Byiza Remus hanyuma iyi timu Rwanda irabifite umuhungu witwa Kizimana Sete ya amazina se komeza amazina make u Rwanda gutegura abantu bashya shampiyona y'isi igomba kuba muri 2025 tuzayakira sibyo none rero kuyakira icyo biba bivuze ni ukugerageza ugashaka amazina araza kugeza icyo gihe akiri muri turu di Rwanda akiri gukina shampiyona ya Afurika akiri gukina amasiganwa agiye atandukanye ku buryo baza kugerayo bamaze kubona amasiganwa menshi ubwo amazina aremereye nigerageje kukubwira nta kandi ni amazina mashya harimo n'abazina babiri twira dukunda nabo harimo n'umuhira dukunda uwo ni uwo ndi inyuma abantu ba haleluya bantu ntabarimo haleluya ntazakina turu di Rwanda y'uyu mwaka ikipe ya benediction ignite ntari bugeze mushyira ku rutonde ubwo abanyarwanda ikipe irimo iremereye cyane irimo guhabwa amahirwe gushobora kugera na turu ikintu icyo ari cyo cyose yakora muri turu di Rwanda ikipe yitwa Protach ikomoka muri Afurika y'Epfo imwe irimo Moise Mugisha Samuel abanyarwanda babiri ku mugongo wabo babitse ibintu byiza dore ukambe turu di Rwanda ngo Samuel Mugisha atwaye turu di Rwanda 2018 hanyuma
Mugisha Moyize we yabaye wa kabiri muri 2020 urumva ibi byiza duheruka bifite n'ikipe ya Protach ngo n'ahantu tutegereje amahirwe henshi ubwo twitege iyo kipe rero ko izadushimisha ariko nabaye nabo bashya nabo birashoboka cyane oya akizeru ba basabe ko ngo biga neza ku bigize zaza ugomba kwitwara neza nabi byinshi tugomba muri rusange kubatega cyane hanyuma umugabo wafuka ikirimo kiravugwa cyane rero harayakomeje kafu Champions League kumugoroba yakomezaga amakipe amwe n'amwe mu nsibukiro ikipe ya Ahly kumugoroba yo yakinaga umukino wayo wa mbere biteguye neza kuko yumve kuva mu mikino y'igikombe cy'isi cy'amafred icyuye umwanya wa gatatu ikipe ikaba ya Ahly iri muri Champions League yayo umukino wayo wa mbere waraye banganyije n'ikipe ya Hilal mu turumani yo mu gihugu cya Sudani banganyije ubusa ku busa hanyuma ikipe ya Mazuru itsinda igitego kimwe ku zitsinda ikipe ya Royal n'ikipe ya Raja Casablanca ya ikipe ya Tijeriya Sport w'amwaro ariko ubwo ku munsi w'ejo nibwo ikipe irimo umunyarwanda witwa Medi Kagariza wari wambaye mu kibuga ikipe yitwa Simba Sport Club izakina ku munsi w'ejo kiriya n'ikipe yitwa UCGM ubugabane sosiyete abantu bari bari bafite twirukana cyane kiri ku mugabane w'Iburayi turi kuri shampiyona y'igihugu y'Ubwongereza niyo twitsaho cyane kuko niyo irimo imikino myinshi n'abantu bamenyereye reka tugaruke ku mikino igiye kuba mu kanya k'isaha y'12 hari imikino myinshi igiye kubera icyari imikino y'amakipe aremereye yose asa n'agiye kumanukira mu kibuga icyarimwe kuko ku isaha y'isaha 12 baraza kuba hari imikino myinshi cyane ikomeye Arsenal yo iraza kumanuka saa 10 nk'uko abantu bari kubibona ariko mu kanya saa 8 n'igice West Ham iraza gukina n'ikipe ya Newcastle na Ibet igera ku mukino w'utawurenga ntawe ureba ntise ntabwo biba byoroshye hanyuma saa 11 hari imikino iremereye gusa Arsenal irakina na Brentford hari ikipe ya Aston Villa cyangwa na Watford Liverpool iri kumanuka mu kigo cya ikipe ya Norwich hanyuma Brighton iraza gukina n'ikipe ya Burnley Crystal Palace iraza gukina n'ikipe ya Chelsea hanyuma ikipe ya Southampton iraza gukina n'ikipe ya Everton hanyuma saa moya n'iminota mirongo itatu hari umukino ukomeye uraza guhuza ikipe ya Manchester City n'ikipe ya Tottenham Hotspur umukino umwe uraza kuba uhatse indi yose mu mikino iraza kuba kuri uyu munsi reka abantu tubare zimwe turaza kuzana andi makuru aryoshye cyane n'imikino reka ngushimire cyane Wasiri nkwifuriza na weekend nziza reka nshimire kandi nawe twabanye muri ayo makuru njyewe na Liliane Iradukunda andi makuru ni ku isaha saa 12 mu buryo bw'incamake ndetse no ku isaha saa 3 z'umugoroba amakuru ku buryo burambuye mukomeze muragerwe na gahunda BTN TV.